Inyama zishize. Inyama zirashize abantu. Ibiro bingahe? Hasigayemo ikiro kimwe kimwe. Ikiro kimwe? Ikiro kimwe nyine bose. Cya kiro cy'inyama kirashize, kirashize. Nta kuntu mwambwira abantu bangana namwe ubuse abakozi mwambwira ute abakozi bangana namwe ko iyi Ubwo se turi kuzirya ari mbisi ko tutari kuziyatekerana? Abakiriya banjye ubu babuze inyama kandi. Bazibuze, none se ko zishize uragira ngo Inyama, abakiriya banjye ni gute mwababwira ko gute mwambwira ko abakiriya banjye ubu babuze inyama, eh? Mbese Si nkawe turasiga. Ko nkawe sinakubwiye ejo bundi gushaka ikomande y'inka irindwi, ihene ebyiri n'inkoko eshatu. Niba zashize umuntu arabigenza. Si nkawe mucoma wigura umucoma muke. Mbwira, inka ejo bundi naguze ni amafaranga angana iki? Umva, ngiye kubirukana, ibintu ntabishoboka kandi ubu abakiriya banjye babuze inyama. Bazibuze nyine, uragira ngo se tuzigure twibage se tuzigure? Muco hari igenda gukurikizaho. Urankurikiza hose, urankurikiza kandi sindivuze. Mfasha weho hajya, weho ushinzwe gukora iki? Nshinzwe kujya kugura inka. Kugura inka? None se inka zikaba zabuze ute? Ubwo urabibaza mucoma, ntabwo ari urabibaza. Umva mucoma we, inyama ejo bundi nari nazanye nari nuje stock, ni ukubera iki? Reka nkubwire, twebwe inyama nta kintu tuzazikore. Inyama turangura zose n'inka uyu nguyu wanyu, uno mukozi wanyu arangura. Reka nkubwire, cya kimasa cy'ejo bundi yaguze 500,000. Ndakizi. Cyashize ku munsi uyu umwe. Umunsi umwe cyakima? None se ubwo abo bakiriya bawe bari guturuka? Aba Kigali yose, aho za Bweramvura, aho za Nyacyonga, Huye, mana we, za Nyabugogo, niyo Umva sha. masoko maremare no mu majyaruguru, ndi mu majyepfo. Ndi kumva ari kugira abakiriya benshi, ariko ikibazo cy'inyama we, mana we, uko ko mbikora iki? Mfite abakiriya ariko nta nyama. Si nkawe koko, amasoko yose narakubwiye ngo ujye Nyakinama, i Musanze urahazi, aho hantu hagira inyama. Nubura n'inyama wibe amatungo y'abaturage sesa njyewe wigira ikibazo. Nanjye ubwanjye mfite ubwishingizi, namwe mufite ubwishingizi. Ugiye ukazirikura nk'agahene k'umuturage, nta kibazo. Ariko bose urimo kutwoshya mu bintu mwana bitari byo. Reka mbanze nkwe, ubu ninjya kwiba ihene z'abandi bakanca akaboko, uzishima cyangwa uzarakara? Arimo arashaka ngo natwe bazatubage nk'izo nyama ziwe. Ariko wa mugani ushaka ko Ngo bakaguca iki? Bakaduca akaboko. Ugiye kukaguca si muri aka ka mwanya, ugiye kwitwara ute? Mbabare utancira akaboko. Genda mva imbere se. Reka mbe. Garuka hano, garuka hano, garuka hano. Ariko mucyo, abantu b'abagabo koko, ni gute mubura inyama? Ihangane nguciyeho. Ni gute mubura inyama? Dore nkawe, amafaranga yanjye ujya umketa, ariko uyu ejo bundi ko nanamutumye inka eshanu, yazanye inka ingahe? Uyu se? Uyu nyine wazanye. Ngiye kubona mbona azanye akanyana gatoya n'inkoko. Mfasha, iwanyu mufite umurima? Iwacu. Kumba asigaye amketa. Aragupyeta, dore n'uyu nguyu. Ariko hari amakuru nanjye uyu mufiteho. Barambwiye ngo mucoma abaga amafaranga akahita yashyira kuri konti ye, nibyo? Aba arimo arayoherereza n'abagore se. Ah. Murambeshyera, murambeshyera mwaba. Mupfukame tuvugane, mwapfukamye hasi, tuvugane mwapfukamye hasi. Bose reka mfe kukubaha, ariko murambeshyera. Muco niho ubundi iseta yanjye nkabura inyama. Ubundi iseta yanjye nkabura inyama. Ntangira no kunkubita, kunkubita niba wibwira niba ari wowe bitangiye, kandi wowe urimo uraturenganya. Uhora bagoroketse ibintu by'ibigabo. Umva, none se ubu turabigenza utera ibintu by'ibigabo? Uceceke. Izo nyama muri kuvuga zatinze. Uri kuvuga ngo iki sha? Izo nyama muri kuvuga zatinze. Mwe mutwihanganiye bose, mwe mutwihanganiye, ni abakozi babe mfite, ni ukuri. Hari abandi bantu bari hariya babuze inyama. Mugende, mwe mutwihanganiye gato, sibyo? Mu kanya muzi. Yewe, ihangane, ihangane. Urukumva abakiriya banjye batangiye kurambirwa. Urukumva nkawe koko mucoma, ubundi ikibazo si icya mucoma. Aho yandibutse sha. Hajya ngo amafaranga yanjye uyagira ute sha? Ayajyana mu ndaya. Amafaranga yanjye mu ndaya. Hajya ngo amafaranga yanjye ayakoresha iki? Amafaranga yawe sinzi aragenda akayaha abakobwa bose. Iyo wamutumye inka 500,000, aragenda agakoresha 100,000 byonyine, ibindi 400 akabisiga. Noneho reka mbereke, mugende muzane ka kabuni kari hariya kakandi nyine. Hari ibintu ngiye kuza mbereke, hari uburyo umupfumu yambwiye inyama zitaga zizana. Genda uzane ko kadomo, ubundi ikibazo cyawe cyakemutse. Musanze aribyo ndi kwigaho. Igihe utangira kugaburira abantu inyama zaturutse mu bapfumu, nta kibazo. Mucoma, dore ko ugira inda nini, hari igihe nawe uzatinyuka ukaryaho. Ni akazi kawe, wa mukozi we, ugira inda nini. Cyagihe naryaga uturo tubiri, ariko ntabwo nzongera no kurya. Garuka hano, Mucoma, garuka hano. Ako si Mucyo, umuntu w'umugabo iyo ufashe amafaranga yanjye ukayajyana mu bagore, dore ko wanagwingiye wagira ngo uracyari umwana kandi ushaje, kubera iki? Ntumbaze. Mucoma, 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 tega n'itama ryawe ry'ubumoso. Si cya gikozi cyanjye kinini. Narafuzi ko agiye kumutuma akabuni. Umva sha Keni, Keni, zana ako kadomoro vuba cyane. Uracyarira sha? Funga umunwa se, funga umunwa. Ubu ni umugabo ari kurabura aba Mucoma b'iyi minsi we. Keni. Mbereke sasa. Muze hano, muze hano. Muze hano mbereke. Hari ibintu tugiye gukoresha. Umupfumu agahita wicaye ku ntebe ya sowe. Babarira. Wicaye ku ntebe ya sowe. Twagiye, mwese mube gutya. Mwese mube gutya mu bintu. Tugiye kuzana inyama. Oh shit, not good. Umva sha. Urambaza iki se? Nge ntacyo mwangira amana. Ngwino hano. Mwebwe se mwantwariye? Ngo iki? Ntacyo mwantwariye. Mumufate. Murebe nabi ndanabakubita. Mumufate. Bigiye kuba. Oh shit, not good. Mwanda kwe, ubundi mwabagabo mwanda kwe. Nimujyane. Mujyana mu ibagiro sha, mu ibagiro. Mucoma, zana ka kuma. Nta muntu ujya ukina nanjye. Barashaka ikibazo. A few moments later. None inyama zabonetse.